Ariko ko mbona uri kwihuta? Allo? Oui. Gahunda irahari rwose, gahunda irahari. Oya, uretse gato madamu agiye guhaha, ndakubwira. Umva se na Epure nyine ni hahandi handi tujya duhurira, nuko umudamu yabyumvaga, ariko ni hahandi tujya duhurira hafi yo kwa Nuza, reba hafi yo kwa Kagima. Kwa Rusanganwa? Yego, hafi yo kwa Rusanganwa ndahazi. Ubwo rero niyo ngiye kugutegereza, ubanguke, ngiye mfite izindi gahunda nshaka kwigiramo pe. Yego, nuko rero. Bwami muri kaka, aha impande yo kwa Rusanganwa, urebe nyine kuri ka kayira tujya duhurira hamwe. How many times would they tell you before you? Njye nanga abantu bantinze, batuma batagira gahunda. Nguriya nyine. Naje. Ase chéri, kuki watinze kuza? Rega mba n'abantu no kunyura ahantu ni Wambwiye protocol. kwa Rusanganwa, dore nga nahageze ndahagarara, amaguru araruha. Sha, nuko ngukunda ubundi. Umva rero nkubwire ikintu mushakira cya mbere, banza wipfuke mu maso. Mu maso utaranansuhuza? Wipfuke mu maso, ntabwo ari ibintu byoroshye. Yego, mfukemo ikiganza se cyangwa? Nushaka upfukishamo kimwe, iki nguku, uku nguku kwihorere. Wepfukishamo kumwe, uku nguku. Uku nguku se? Eh. Ah. Uku nguku telefone y'ubuzima nari ndazigufasha. Telefone zanjye se kuki nzigura? Ntacyo ndi buzima, ni uko nkeneye kuno kuboko Reka gusigara. nzishyire muri bag yanjye. Ndetse nta kibazo. Hakugira vuba, mbona ko utarimo uranyerereza ibintu byo byose mba napanze ngira ngo bigende ku murongo, kuko ngiye nkorera kuri Ngaho hoteli. nabirangije. Ariko nawe iri pfuka ryawe. Ubwo nawe ugiye kuma rero, ugiye kuma no nuza. Nicyo ugiye kunkorera, nibyo ugiye gukora. Ariko banza ukoreho inuza, banza ukoreho ikiganza. Mfukure? Dayari, mfukure, ngiye mbigukorere, mbivuge ubireba. Njye rwose nakubeshye rwose, urabizi yuko nubwo dukundana mfite umugore, ntabwo abizi bino bintu. Ufite umugore? Sorry. Ufite umugore? Ufite iki? Sorry. Sorry se gute? Wibeshye. Nuko nk'uko ubizi ko nshaka kuzakugira umugore. Nibyo nari mvuze. Urabizi ko nshaka kuzakugira umugore. Yego. Sibyo? Ndabizi. Kandi navuze ko nzabikora pe. Sha chéri, irasa ku ntego, nshaka Reka nkubwire ikintu cya mbere nari nakubangamira mu buzima. Urambangamira, ariko nyine. Urumva hari ikibazo nkutura cya shida, wenda ukumva ngo nkutuye ikibazo cya shida. Ase chéri, kuri ngo atajyanye n'ikibazo nyine. Reka nkubwire ikibazo ngiye mfite. Kimbwira. Urumva nanakubwira, nakubwira ngo nahuye n'ikibazo ngo nguriza amafaranga. Wembwira. Reka nkubwire ikintu cya mbere matsiko ndi kukubwira, ndagira ngo ngurize 10,000. Kinzara. Kose chéri, koko ni 10,000 wamuhangayikishije aha ngaha ushaka Wowe uri gukubitwa n'umudamu Wese. singusize mu rugo. Mwuteze ko musitayeho imbunda namuzi wowe. Musize mu rugo se urinde? Usenda namuzi njyewe. Uyu ni umugabo wawe. Wowe musigare mubiganiraho. Ni umugabo wawe. Imbwa z'abadatu, uriya ni umugabo wawe? Uriya ni umugabo wawe. Puh! Umugore we. Uriya ni umugabo wanjye, ahubwo ukuntu mbonyemo. Ese ko amaze iminsi ambeshya ngo ni umusore, ambwira ngo azangira umugore n'ibiki n'ibiki, kumbe niwe mugore yashatse? Abagabo b'iki gihe niko basigaye bameze. Murabana mu rugo? Hari igihe yanagutereta kandi afite Yampaye nka umugore. data, ni ukuri. Aha. Ehe, abagabo barashaka. Niko zubakwa. Yewe, ndumiwe. Aha. Yewe madamu, nawe urindushye. Yaraguteretaga rero. Yego ko mana yanjye, ugenda umubaze. Ukaba wibwiye ngo ubonye agasore. Yewe, genda mubyimenyere n'umugabo wawe. Uriya nta Ibyanyu musore. ntabwo bizoroha. Aya, ariko abagabo barashaka kweri. Ariko nawe ntiworoshye we. Yewe, ndabona uhagaze. Eh. Mama ya mada, genda mubivuge n'umugabo wawe. Ariko ndumiwe ko ariko uriya mugabo, mwana, kumbi ni kuriya ameze. Ntabwo nari mbizi, ariko uretse ndabona basa neza, mubaze ukuntu akubetwa n'abagore we. Ego umugabo. Ntabwo ariko abagabo b'iki gihe ari uko basigaye buriya, uretse bari bavuye hera umugore arize kumukubita. Uriya yaravuye, ariko ndabimubaza neza yitwa kajye kwihahira da. We aba mvumbuye ate kuma musize mu rugo? Mu masegonda make aba nguyeho ko batuye umugore nawe ngo bisurushye mbega urushye we. Baba we, Karitasi musize mu rugo mu minota mikeya cyane. Se ubundi uriya mugore we abivumbuye gute ko nari nyuze iriya nzira?